Abakunzi bacu mudukurikiranye muherereye hose, abari mu Rwanda rw'amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo, turabasuhuje cyane. Umujyi wa Kigali murabizi ni kute chapeau. Abantu b'aba diaspora bose, ndavuga diaspora nyarwanda aho iherereye hose, uri muri Congo ni umudiaspora, uri mu Burundi ni umudiaspora, uri ahandi hose, USA hehe, aho hose turabakunda cyane. Uyu munsi tugiye kuganira cyangwa se twahuriye n'umuntu wacu dukorana ku mashyuza, umufatanyabikorwa wa Gisenyi Komisiyoneri witwa Desire, araza kubibwira. Ese Desire, uyu munsi turi mu bikorwa byawe kandi uri umwe mu bahagarariye aha hose ku mashyuza, ndabizi uri umutourisme ubimazemo igihe, ni iki wavuga ku bijyanye n'ishoramari ry'akarere ka Rubavu, by'umwihariko abantu baza gushora imari hano muri aka gace ka Brasserie? Murakoze cyane. Nk'uko ababwiye, nitwa Izibyose Desire, nkaba ndi umu guide hano ku mashyuza. Abantu baje gusura amashyuza, baje gukora ubukerarugendo, ni njye ubakira, ariko nkaba ndi umufatanyabikorwa w'iyi kamari. Si akarere ka Rubavu gusa, ahubwo ugiye no hirya muri Rutsiro gatoya. Murabizi u Rwanda tugiye kwakira isiganwa ry'amagare. U Rwanda rufite gahunda yo gukora publicité ku buryo amagare azaca muri Congo Nile Trail, aho bazabereka uburyo mwashora neza. Ese ujya ukenera inzu n'imodoka byo kugura ukabibura, cyangwa se byo gukoresha muri cérémonie ubibone ku giciro gikeya kandi giciriritse kiri hasi cyane kugira ngo ubibonere igihe? Ese ujya ukenera imodoka zo kugendamo, kuba watwara abantu muri déplacement isanzwe, wagize ibirori, inzu nziza zo gukodesha cyangwa kugura? Ese wigeze ukenera adresse zacu ukazibura? Ngizi zose ziri imbere yawe. Dukorera Mbuga Ngari i Rubavu. Ngiki kirango cyacu cyiza, uzakibona aho dukorera cyane cyane. Imodoka tuba dufite, inzu nziza na appartement dufite, imodoka z'ubukwe nziza dufite, sonorisation nziza dufite, moto nziza zo kugura no kugurisha dufite. Oh, dusangira Rubavu rero turagufasha biriya byose ubonye. Niba ufite ubukwe ukaba ukeneye kugira ngo tugukurikiranire byose. Mukagura ibibanza ku mazi, mwakubaka amahoteli, mwakubaka amazu, amaison de passage yo gukodesha, muraza mukatugana, mwagana ino company, ngorana nabo tukabajyana tukabereka ahantu. Ubimazemo igihe, ndabizi ubimazemo igihe, kandi hano hantu uri kavukire. Abantu bakunda kubagana cyane cyane, murabona hoteli ziri hano muri aka gace, ama appartement ari hano muri aka gace, ama guest house ari hano muri aka gace, urabona bihagije ku buryo twarekeraho gushaka abantu bo gushora imari hano kugira ngo baze bagure, uburyamo bube bwinshi, ahantu ho gusohokera habe henshi? Urabibona ute wowe ubirebesheje imboni y'amaso nk'umuntu ukunda kuba uri aha hantu buri munsi? Murakoze cyane. Ngewe mbera ku bakiriya baza batugana nangwa baduhamagara kuvuga ngo bazaza kuza ku mashyuza, ariko ukabona araguhamagaye akakubwira ati: "Nshakira hoteli," cyane cyane ngaya ama event bategura, leta itegura, ugasanga zuzuye, bikaba ngombwa ko umujyana za Kinunu. Ibaze kuva i Kinunu muri Rutsiro uza n'imodokari, babuze ahantu ho kuryama. Rero abashoramari murakenewe kugira ngo muze mushore hano ku mazi, mugure. Ntabwo harahenda cyane, ni amafaranga make, murumvikana. Abantu baracyumva kugurisha, kandi na leta irabidufashamo. Yes, urakoze cyane. Umaze kutubwira ko hano hantu burya ntabwo uburyamo bwaho buhagije, ndavuga ngo ama guest house cyangwa appartement, lodgement nk'ibisanzwe. Niba bidahagije, urashishikariza abantu kuza gushora imari hano mu karere ka Rubavu, by'umwihariko mu murenge wa Nyamyumba. Uvuze ko ama guest house ahari adahagije. Niki wasaba leta cyangwa ni iki wakwifuza muri rusange kugira ngo ube ufite uburyamo buhagije? Ndabizi hano mukunda kugira abakiriya benshi cyane baba bakeneye kurara, kandi ndabizi ko bakunyura mu maboko n'imbere yawe. Saba hari abantu bacyahugiye gushora Kigali na hehe, ariko inaha hakenewe ubushoramari kandi abakiriya baraboneka. Ntabwo wavuga ngo uguze ahantu wubatsemo inzu yo gukodesha nangwa wubatse hoteli ngo uhombe. Njyewe ndabibizeza 100%, umuntu uzashora muri Rubavu ntabwo azahomba. Muzi yuko RDB ifite gahunda yo kugira ikiyaga cya Kivu n'aya mashyuza turiho ahantu ha gatanu aho bazajya barasura. Rero ibaze RDB iri gushyiramo imbaraga kugira ngo abantu bajye baraza hano, ariko aho kurara haracyari ikibazo. Abantu nibagerageze bagure. Usibye no kuvuga ngo wakubaka nangwa wakubaka maison de passage nangwa hotel, ugura ikibanza imyaka 2 ugasanga cyarikubye. Ni ukuvuga ngo ukakigura nga miliyoni 30, 40, 100, ejo waza gucisha ugasanga ni 150. Ni n'ahantu ho kubika. Ni 0788562609. Desi. Kuvuga ngo nimero zanjye ni 0788948476. Muze mushore Rubavu yacu tuyiteze imbere. Abashoramari muze kabisa, haragendeka, harasurwa, igihugu tukigire cyiza. Murakoze. Kindi, iterambere ryanyu ni iterambere ryanjye, ni iterambere ry'abantu dukorana. Tubifurije ishya n'ihirwe, murakoze cyane.